Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi basuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar. Turi kwa gatanu ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa kane muri 2022 ndabasuhuje mwese ndagira ngo tugaruke ku ruzinduko rwa Perezida Kagame yagiriye mu gihugu cya Guinée Conakry. Urwo ruzinduko nk'uko mwabikurikiye yarukoze ku itariki ya 17/18 akubutse muri Benin no muri Guinée Bissau. Akigera rero ku kibuga cy'indege yakiriwe na Colonel Mamadi Doumbaya ariwe ubu ngubu utegeka inzibacyuho muri Conakry muri Guinée Conakry turi burewe mu kanya. Iki kiganiro nyigarutseho kubera ko iyo urebye Guinée Conakry na n'u Rwanda bifite icyo bihuriyeho, usanga iyo byanarije mu byerekeye cyane cyane politike usanga bino bihugu byombi bifite imisusanire myinshi cyane, ndetse ugasanga ko Kagame ashobora kuba wa mugani yaratanze amasomo muri kiriya gihugu, kuko ntitubyibagirwe uriya mu Colonel Mamadou Doumbaya uwo yasimbuye Alpha Condé yari inshuti ya kadasohoka ya Perezida Kagame. Reka tubirebe mu kanya murebe ko ibintu bisa ntacyo bipfana. Reka duhere kuri uriya Alpha Condé bamukuyeho ku itariki ya 5/9 2021 bamukuyeho, ariko amaze imyaka n'imyaniko ku butegetsi, kuko yari yaragiyeho mu 2010 12 afite manda y'imyaka 5 aragenda agera mu 2015 2015 arongera ariyamamaza agera mu 2020 ageze mu 2020 kubera ku itegeko nshinga ritamwemereraga kongera kwiyamamaza ararihindura, nk'uko Perezida Kagame nababwiye ni hari ibintu byinshi yamwigiyeho mu bintu kuko yavuze ngo uriya Tony Blair ngo yaramubwiye tuzajye kubaza Kagame niwe uzi uko bigenda. Yigeze yarabivuze mu binyamakuru abantu baravuga ati se mama kuki yabivuze, urumva nakamucitse. Nuko rero yabigenje yiganye Perezida Kagame itegeko nshinga ararihindura, amaze kurihindura ariko ntabwo byamuhiriye kuko Abanyamerika n'ibindi bihugu byose byari bifitanye umubano n'ubufana na Guinée Conakry byateye hejuru bivuga biti ibyo ntabwo ari byo ndetse Abanyamerika bageze aho bavuga ko bamushyize ku ilisiti y'abantu badashobora kongera kugera muri Amerika, ndetse n'abantu be ntibazongere gutemberayo kubera ibyo bintu nyine byo kwica amategeko guhindura itegeko nshinga. Urumva rero we ntabwo bamubembekeye nk'uko babemekerekaga muri ibintu n'igitangaza. Ibyo rero byatumye nyine bamukorera kudeta, ni ukuvuga ko batembagaje ubutegetsi bwe barabuhirika. Babuhiritse rero buhirikwa n'uriya mugabo witwa Mamadi Doumbaya. Uriya mugabo ariko icyo nabibutsa nuko n'uwo mu bwoko bumwe na Alpha Condé bombi n'abamarenke. Ibyo ngibyo ndi bisobanura impamvu wumva mvuze ubwo bwoko bwe, nuko usanga hari ibintu bitumvikana kuko Alpha Condé bamaze kumuhirika uriya Mamadi amufunze ageze aho aravuga ati ndarwaye, ati ni mundeke njye kwivuza, arabaramureka ajya kwivuza. Baramutse ajya kwivuza nyine umuntu ababwiye ko bamukuyeho mu kwezi kwa 9/2021 ajya kwivuza rero mu kwezi kwa 11. Mu kwezi kwa 11 baramufunguye ajya kwivuza muri Abu Dhabi hariya mu bihugu by'Abarabu. Baramubwira bati ntuzarenza amezi 9 kuko arabyubahiriza agaruka mu kwezi kwa 4/2022. Noneho mu kwezi kwa 5 arongera aravuga ati n'ubundi ndarwaye ntabwo ndakira neza, barongera murebeka arasohoka ajya kwivuza muri Turukiya. Ubu ngubu rero niyari. Ibyo nibyo navuze ni imanza baragiye bamukingira ikibaba, kuko urumva bari bamaze kumukuraho muri kudeta, ariko baravuze bati ahari bigomba kuba baravuze bati uyu ni uwacu mureke ajye kwivuza, kuko ubundi ntabwo bisanzwe kubona bagukura ku butegetsi bakavuga ati sohoka ugaruke sohoka. Naho rero navuze ni wenda hari n'ibyo byo kuba mu bwoko bumwe byakoze. Alpha Condé nk'uko nababwiye yari inshuti ya kadasohoka ya Kagame, murumva yagiye muri Turukiya. Muri Turukiya naho muzi ko Kagame naho uriya Erdogan Kagame mwabonye ko afite inshuti nawe ni inshuti ya Kagame, ni ukuvuga ko bahuriye kuri uriya mugabo Erdogan utegeka Turukiya. Muribuka ko amasosiyete ya Turukiya ubungubu mu Rwanda afite ijambo rikomeye cyane, ndetse n'iyubaka ibintu bikomeye, usanga rero bayahibira ka impande ya Crystal Ventures ya Perezida Kagame na FPR. Amasosiyete y'Abaturukiya niyo usanga ari hafi iyo sosiyete
no kuvuga rero ko murumva aho rufotekeye ni bya bindi byo kuvuga bati mbwira aho uhahira nanjye abariho nzaje ubu rero uya mugabo Alpha Conde nabibutsa ko ari umusaza arashaje cyane kuko murumva umuntu wavutse muri 38 afite rero imyaka 45 afite imyaka 45 ariko ahari hariya muri Turukiya yatangiye kwisuganya ngo azagaruke kwiyamamaza kuko nabyo reka mbigereho uriya Mamadi Doumbouya amaze gukora amaze guhinga uriya butegetsi bwa Alpha Conde ibihugu nabyo byarahagurutse biravuga biti ibyo bintu bya kudeta ntabwo ari byo bati ntibyumvikana ariko nibya bindi byanyuranishwa kuko mbabwiye ko kugira ngo aveho nuko nyine ibihugu byihanganye byatangiye kuvuga biti uriya Alpha Conde arakabije birabyintu byo guhindura manda uretse ko yari yaranayoguje ibintu by'abanyamakuru nabyo mu kanya ndabibabwira aho yica uburenganzira bw'ikiremwa muntu bikumvikana uyu rero Doumbouya yamaze gukora iriya kudeta amaze guhirika ubutegetsi bwa Alpha Conde abatavuga rumwe n'ubutegetsi barahaguruka barahagarara baravuga bati ntibishoboka iyo bya kudeta n'ibihugu bya CEDEAO biriya bihugu byibumbiye hamwe byo muri Afurika y'Uburengerazuba biravuga biti ntibishoboka ibyo bintu bya kudeta nibwo rero bamutangatanze baramubwira bati ufite uzategeka inzibacyuho kugeza mu 2024 no kuvuga umwaka utaha rero haziyamamaza niho hazongera kuba amatora nari mvuze ngo aziyamamaza ntabwo ari byo muri iyo muri charte basinye mu itangazo basinye mu byo bumvikanyeho bavuze ko nta musirikare mu bakoze kudeta ushobora kwiyamamaza no kuvuga rero ko uriya Mamadou Doumbouya ntashobora kwiyamamaza dukurikije ibyumvikanyweho ikindi bamubwiye ni uko agomba kureka gushyiramo abasirikare benshi ku buryo ngubu abaminisitiri be benshi uhereye kuri minisitiri w'intebe na abasivili ntabwo ari abasirikare hanyuma uriya Mamadou Doumbouya ntabwo yageze hariya gusa bamubwira ngo akore kudeta ku buryo nawe ukora kudeta amaze atamanje yashandikisha ngo arebe niba batazamuhitana ni umuntu wize mu ishuri ry'intambara mu Bufaransa Ecole de Guerre arangije akora amahugurwa muri za Israheli ndetse no muri ibi ngibi ingabo z'Abanyamerika zijya zigisha abasirikare bo muri Afurika ni usanga ari kizigenza muri iyo myitozo y'ingabo z'Abanyamerika ni ukuvuga rero ko nawe afite aho yigerera nubwo barimo bamubwira bati irorerere kuzongera kwiyamamaza hanyuma yakoze yakuyeho ubutegetsi ategeka ibyo bita special forces bira bya ingabo zidasanzwe nyine zigize zakabuhariwe mbese umuntu yamwita Rukika Rusisi w'u Rwanda ariko harakandi ishaka kunyuzamo kuko Alpha Conde ajya ku butegetsi yari yaramamaje baramutora ariko mbere hari wa wundi bita Dadis Camara abakurikira ibintu byo muri Afurika urabizi ko Dadis Camara yaraje yigira iki nicyo noneho akandare ariko yaratumize Dadis Camara Dadis Camara yishyizeho kubera ko yari hamaze gupfa umuperezida witwa Alassane Conte wategetse igihe kirekire nawe yategetse kuva muri 1984 ageza mu 2008 ageze harapfa ariko apfa kubera indwara nawe yumva yari amaze imyaka 24 noneho Dadis Camara abonye apfuye Dadis Camara avuga ati ni njyewe ufashe ubutegetsi arabufata Dadis Camara ariko ntabwo byamuhiriye kuko umusirikare yagize atya amukubita isasu umunsi umwe amurasa mu mutwe no mu rutugu Dadis Camara ajya kwivuza ubwo hari mu 2008 mu 2009 rero niho bamurashe ajya kwivuza muri Maroc no muri za Burkina Faso agumayo kubera ko yarameze nabi bumva ni bari bamurashe mu mutwe ku buryo ngo yamaze imyaka 12 ataza noneho hagati aho rero ubwo murumva bageze aho bati ibishoboka tugomba gushyiraho amatora hazaho Alpha Conde nabwiye ntiyagezeho igira kandare abanyamakuru bajyaga bamuseka bakavuga bati ntabwo twumva umuntu wize universite urumva Alassane Conte kuko nabyo reka mbibabwire ni umuntu ukomeye cyane buriya yigishije no muri universite Paris muri zina za universite z'abafaransa afite impamyabushobozi y'ikirenga doktora mu byerekeye amategeko noneho bakavuga bati bishoboka bite ko umuntu wize amategeko w'umuprofeseri w'umunyabwenge aza akigira kandare agafunga abanyamakuru akababuza kuvuga uburenganzira bw'ikiremwa muntu abantu akabakanyaga bakavuga rero bati noneho wamugani kwiga se akarusho ni akahe
kwari byo bari bacungiraho bavuga bati umuntu yarize wenda azategeka neza ariko ntabwo ariko byagenze nababwiye ko yafashe amasomo kuri Perezida Kagame rero muri byo kunyonga abanyamakuru no kugira ngo Dadis Kamara nawe yagiyeho nawe aza yigiza kandare ntiyagira uwahengekera aba amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi ajya muri stade mu gihugu na kiri noneho aragendereza abasirikare bari barasa ku byo hapfuyemo abantu bavuga ko hapfuyemo abantu hafi 200 ubu rero Dadis Kamara yageze ahagaruka muri Yigine ubu ngubu barimo baramucira urubanza kubera abo bantu bose yicishije nababwira nyine uriya Lansana Conte wapfuye agasimburwa na Dadis Kamara agasimburwa na Alpha Conde Lansana Conte nawe yari yagiyeho asimbuye Aumet Sekou Touré murabizi niwe wategetse Guinée Conakry bwa mbere igihabwa independence reka rero tugere ku bintu by'uyu mugabo wakiriye Kagame uyu nguyu Colonel Mamadi Doumbaya agomba kuvaho umwaka utaha ibyo ni ikibazo gihangayikishije amahanga kuko ntimubyibagirwe nababwiye ko Guinée Conakry ni igihugu gifite ubukungu kiyingayinga Congo ndetse bavuga ko ugereranyije ko ari igihugu gitoya ujanishije wasanga kirusha ubukungu Congo biriya byose mbona biba muri Congo muri Guinée Conakry birimo niyo mpamvu rero Kagame yagiyeyo umusubizo manza buriya rwa gatatu agiyeyo kandi mu binyamakuru bavuze ko Perezida Kagame ariwe mu perezida wa mbere usuye kiriya gihugu mu ruzinduko rwa leta uruzinduko officiel uruzinduko mbese rwa leta ni ukuvuga nyine ko ari uruzinduko rwa rubi rusa ni ukuvuga bati ubutegetsi bwanyu turabwemeye ibindi bihugu rero uretse abaperezida ba CDA bazaga bavuga bati wowe Colonel Mamadou Doumbaya hari ku butegetsi nta n'umwe wari warigeze amuca ibigera ngo aze nk'umuntu uje gusura igihugu umuperezida usura undi ni Kagame rero niwe wa mbere ugiyeyo ariko birumvikana impamvu agiyeyo afite ubutumwa kuko uriya Mamadou Doumbaya arimo ababicungira hafi baravuga ko arimo ashaka kuzongera kwiyamamaza nawe nubwo yasinye ko ataziyamamaza ariko arashaka nawe kubihindura bagomba kuba rero barimo bamubwira bati uramenye ntuzatata igihango ntuzapfe ku masezerano utazamera nka bene wanyu bariya bafa konde bakuye kubera ko bahinduye itegeko nshinga reka turebe rero uruzinduko rwa Perezida Kagame nyirizina Perezida Kagame muri ruriya ruzinduko bamwitiriye ngo ikiraro ngo bavuga ko bakitiriye son excellence Paul Kagame n'ikiraro rero n'ikiraro ngo cy'ahantu yitwa Kabelen rero bakitiriye Perezida Kagame barangije basinye itangazo risoza uruzinduko rwabo iryo tangazo ndagira ngo turebere hafi iryo tangazo ngo nababwiye muraribona hano ngo visite du président Kagame en Guinée voici le communiqué conjoint ryatangajwe n'ikinyamakuru cyo muri Benin cyitwa Kibaro 2024 baravuga mu iki iryo tangazo muraribona communiqué conjoint à l'occasion de la visite d'amitié de travail à la République de Guinée de son excellence monsieur Paul Kagame président de la République du Rwanda du 17 au 18 avril 2023 baravuga rero ko ari itangazo ry'uruzinduko hagati rwa Perezida Kagame uruzinduko rw'akazi muri Repubulika ya Guinée ya Perezida Paul Kagame Perezida w'u Rwanda ku itariki ya 17 n'iya 18 2023 ikintu nshaka kugarukaho ni uko muri iri tangazo bavugamo ibintu byanteye amakenga nibyo ngira ngo mbereke bo icya mbere bavuze ko bazafungura za ambasade zabo muzi rero iyo batangiye gufungura ambasade baba bagiye kuzana b'abantu bo guhungeta abandi bigeze kubabwira impungenge umuntu yagira n'imfungwa z'abanyarwanda ziriyo ahangaha rero murabona ngo bavuze ko les deux parties ont décidé d'ouvrir dans les meilleurs délais les représentations consulaires, respectivement, qu'on a créé à Kigali. Baza fungura rero les ambassades zabo. Hanyuma ibyo mbabwira ni bagiye kuzana abantu babarundeyo. Urabona ko bavuze ngo bazafungura n'umurongo umuhanda w'indege. Indege izajya iva Kigali kaza Conakry kava Conakry kaje Kigali ngo ni amasezerano basinye mu 2016 nabwiye ko Kagame yakoze ingendo nyinshi z'umusubizo muri iki gihugu ku gihe cya Alpha Conde hanyuma biragaragara ko na Crystal Ventures igiye kuzazayo biravuga ngo ko basinye amasezerano kuri ingingo ya 11 iravuga ngo
Ils ont instruit le ministre en charge du commerce et de l'industrie des deux pays à signer dans les meilleurs délais l'accord portant sur la promotion et la protection réciproque des investissements. Donc, ishoramari bacinye amasezerano yo kuririnda no kuvuga bati niba dukoreye amafaranga hano muzajya mureka tuyakure hano tuyajyane mu gihugu cyacu cyangwa tuyajyane mu yandi mabanki dushaka ibindi bintu. Ikindi nabonye cyane kwibaza naho bavuga ngo basinye itangazo mu bufatanye mu byerekeye amaposta gutumanaho ndetse n'ikoranabuhanga ndetse n'ibyerekeye digitalisation de l'état et du numérique en général. Donc voilà ko ibintu bya murandasi ibintu by'itumanaho babishyizemo amasezerano akomeye cyane. Ibi ngibi ariko nk'ibi bya digitalisation nibiriya byo gutanga indangamuntu zirimo umwirondoro w'umuntu wose bakoresheje twa dupice babonye ko indangamuntu ziba zirimo akantu kameze nk'akuma bashyiramo ibintu by'umuntu nibyo digitalisation. Ni ukuvuga hari abahaye wa mugabo witwa Nyamurinda n'ibindi byitwa ibya Amerika en general, ni ukuvuga ko ngo bazakora ibintu bindi byose bya byerekeranye na za murandasi n'ikoranabuhanga. Ariko ahangaha muri bya digitalisation ndashaka kwerekana ukuntu BBC yo yavuze ngo ko u Rwanda ngo rumeze nka Silicon Valley. Ibyo tubibona muri iki kinyamakuru cya BBC ahangaha aho cyandika ngo Carlton il doit tourner West African du président Kagame. Murabona rero Kagame na Colonel Mamadi Doumbouya. Hanyuma ahangaha rero niho mushaka kubereka ko BBC ivuga ngo hari umuntu wo muri Benin wavuze ngo Rwanda ngo rumeze nka Silicon Valley ngo niyo mpamvu rwagiye ngo kwigisha Gine biriya by'itumanaho n'ikoranabuhanga. Ni ya masezerano rero basinye. Ndetse uwo mugabo waravuga ngo Rwanda s'oppositionne comme une espèce de Silicon Valley africain et ceci s'affirme depuis des années. Ariko murumva nyine umuntu ashobora kuvuga ibyo ashatse. U Rwanda ndashaka kugira ngo ngaruke kuri iki kintu. U Rwanda iyo bavuga ngo rumeze nka Silicon Valley, Silicon Valley ntabwo yegeranye n'u Rwanda kuko Silicon Valley ni hariya muri za California ahantu hari amasosiyete yose bihangange za Google, za Facebook, za Apple, za Adobe, za AMD niho bakazi n'amodoka za Tesla niho bafite ari amasosiyete ya PayPal niho bafite za McAfee za Nintendo za Microsoft mbese amasosiyete za Netflix ari amasosiyete akomeye akora za ordinateur za Asus za Fujitsu za Hitachi za Sony mbese ni ahantu hari amasosiyete ibihumbi n'ibihumbi akomeye y'Abanyamerika akora ibintu by'ikoranabuhanga. Kumva rero umuntu abigereranya n'u Rwanda urumva nyine uriya musesenkuzi cabinet fofana arimo aracyatsa n'uko cyatsa ntabwo wageranye u Rwanda na Silicon Valley. Murabona ko igihe Perezida Kagame yari muri Guinea Conakry uyu sekretari wa leta Krizula Zakaropoulou nawe yaje muri Guinea. Nibyo bagomba kuba wenda baranabonanye kuko baravuga ngo la secrétaire d'état ushinzwe ubutwererane n'ibihugu by'Igifaransa ndetse n'imibanire n'ibindi bihugu ngo yageze ikonakiri kuri 18 kwa kabiri hari kuri 18 no kuvuga rero ko kuri 18 Kagame yari akiri hariya muri Guinea Conakry. Ni ibintu bihuriranye ariko ntabwo bifite igisobanuro ikigaragara nuko Perezida Kagame agomba kuba uriya mudamu utegeka uriya ministre agomba kuba yaraje ati reka njye gukubita icyumvirizo numve icyo Perezida Kagame ubutumwa wenda yari afite twumva icyo yavuganye na n'uriya musirikare Mamadi Doumbouya noneho nanjye mbonaho mera kuko niko bakora buriya. Ni ukuvuga ko yavuze ati bya bindi wabimubwiye none we yakubwiye ngo iki ati yambwiye gutya noneho nawe agaheraho akavuga ati nje kukureba ibyo twari twabwiye Perezida Kagame batubwiye ko mbese murumva ibi ngibi byerekana ko bya bindi maze iminsi mvuga ko Perezida Kagame ari mu mujyo wa biriya bihugu bikomeye ni ukuvuga ko bagomba kuba bamuha ubutumwa batigenda ubutuvugire cyane cyane ku byerekeranye n'ubukungu n'ibyo ngibyo byo kurangiza iriya nzibacyuho bigomba kuba aribwo butumwa nyamukuru Perezida Kagame yari afite nk'uko bigaragara uyu mudamu w'Umufaransa muzi ko ari we batumwa ahakomeye no kuvuga amagambo akomeye
nuko ejo bundi ko yagiye muri Congo akavuga ati rwose mu Faransa bwiyemeje ku Perezida Kagame twamubwiye ko agomba kuva muri Congo icyo gihe yarabivuze adaca impande ni ukuvuga rero ko atarya iminwa wenda n'ubundi cyangwa se yaraje kubwira Perezida Kagame ati bwa butumwa nakubwiye bugeze mbese murumva kuba yaraje ntabwo ari ibintu bisanzwe nuko hari ikintu yaraje kumubwira birajya rero muri uwo mujyo maze kubabwira uretse ibi by'uyu mudamu w'umufaransa wajeyo ubona bisa naho hari gahunda zapanzwe ibindi umuntu yavuga nuko Perezida Kagame arimo arakorera ama sosiyete nababwiye ko muri Benin yaravuze ngo agiye kuzaza indege ariko na hariya naho yabivuze ngo bizaza kuvuga ko nababwiye inyuma y'u Rwanda hari Qatar Airways none aravuga ati ibintu bya byose byerekeranye n'itumanaho ibintu byerekeranye na digitalization ukuvuga gushyira ibintu byose kuri murandasi ndetse bakajya babikora bakurikije ikoranabuhanga murumva inyuma ye niba bisi yatangiye kuvuga ngo bameze nka Silicon Valley u Rwanda ntabwo ari Silicon Valley ariko hari ibihugu biri inyuma nako hari amasosiyete ari inyuma muzi ko Perezida Kagame ajya yingayinga ba Bill Gates akavugana nabo iyo bagiye muri za ziriya nama za Davos cyane cyane zihuza abari abantu b'abakire ni ukuvuga rero ko inyuma y'aho ngaho Kagame n'igitangaza buriya ashobora kuvuga ati rya soko narabajije ryarabonetse ngaho nimuze akabonamo akantu ke mpora mbivuga ni ukuvuga rero ko atajyanwa na kamwe n'ibimwe nahoze mvuga n'ubundi agomba kuba hariya avuyeyo afite akagaragara nibyo nari natekereje gusesengura kuri urugendo rwa Perezida Kagame muri Guinée Conakry ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.